Gogo turayagaragaza. Mwebwe nako twamenya nyuma amashanyazi yanyu ahita afatwa vuba vuba. Sibyo? Faze na mete nako bizobiho. Sibyo? Hello guys, nk'ibisanzwe ni wa musore wanyu KD kuva muri KD Entertainment TV. Uyu ni wa mwanya rero tubageza abastari batandukanye. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, like, comment na share kuri KD Entertainment. Ubundi twiganire n'aba bastari. Mbere na mbere reka dutangire batwibwira. Nitwa Kayitaba Emmanuel. Sehene ariko muri channel ndi gukinamo iyi film ndi gukinamo nitwa Jacques Nionewe Yakobo kandi Yakobo uramuzi. Hello guys, banyita Jojo, nitwa Ishim byonyine nkabanzuye mu mafilme igwe series nkabandi gukina na indamu ibindi byo nyina nabyo mujye mugenda mubire bari kuri hago nayo babwira kuri kamera. Murakoze. Nagaragaye muri filime nyinshi cyane, filime bitanu na kubaho zirara zishya, menyekana muri filime bita Matrons of, ariko ubu ndimo gukina filime bita Indamu. Abakunzi banjye bajya kumbona muri filime bita Indamu ijya ica ku Cyogajuru TV. Walap, nkuko mubyumva nyine na abastari bari gukorera kuri channel bita Icyogajuru TV. Ubu niho mugiye kujya mubasanga. Aka kanya rero bari gukina filime bita Indamu. Filime bita Indamu ni filime imeze ite, ni filime ikoze ite, ese abantu babitegeho akahe gashya? Nkuko mubonye agashya karahari. Ubonye ukuntu biskwi ayintambitse. Hani mfite biskwi nyinshi. Sibyo shushu? Ariko nkuko mbibona hari n'urukundo ruri hagataha, ese mwadusobanurira byose biri muri script, biri hanze ya script, bimeze bite? Oya nene umugabo yabikubwira. Ariko ako kantu ko kunsimba, ako kantu niko kabi. Wowe wabimbwiye ko ntacyo bitwaye. Bivuze ngo urukundo rurahari. Indamu harimo abantu benshi ntabwo twe batatu ko twenyine. Bivuze ngo turakundana, niyo mpamvu dukoze kariya ka geste. Akira shushu, icyo nzi cy'urukundo ruri hano ruratwika ibintu, ibi ntabwo byoroshye. Aha hano ku ruhande hari undi mugabo bamwise Nzovu, akaba yarakinnye mu mafilime menshi. Ibi bintu aba bagabo bari kugukorera imbere urabibona ute? Muri filime bita Indamu nzakina nitwa Gatsimbanyi, mba nkina ndi umuntu w'umukire w'umubosi. Uravuze ngo muri make turi kumwe n'ibisambo, ese nimba ari ibisambo kuki utabishyikiriza Ribu? Harabura iki? Ribu rega ntabwo buriya urabanza ukabigaho. Nimba ese urashyikiriza Ribu abantu barimo kurya biswi, ahubwo umva menye ko biswa ari iz'abantu, ibaze nka Nyagahene arimo guhuza na filime. Mu buzima busanzwe n'ubundi dusanzwe dukundana, sibyo? Kandi dusanzwe turya. Ariko ibintu birimo hano biri kuncanga. None se kubavuze ngo mwaramwibye, ibyo bihuriye ahangaha ni iwanjye. Urabona n'iyimodoka ni iyanjye. Iyi modoka ni iyanjye, usibye ko amapine nta kibazo, ariko ejo mu gitondo hari abakanishi bitwa bangarambe bazaza bahita bakora imodoka ngende njye mu kazi akira moto. Ariko uko ndi kubibona mwamuteye agashyari, sinzi kuki mumutera agashyari uko nawe ari umwana nk'abandi. None gira icyo oya nagira ishyari rega. Ikibazo ntago duteretana muri filime gusa, nuko tuba turi kwactinga, ariko no mu buzima busanzwe arankunda kandi wapi, kandi mfite sheri. None se Jojo, ko njya numva bavuga ngo biryoha bisangiwe. Yaje no kunyambika impeta, ariko aza sheri mbivuge. Nyine yaraje kunyambika impeta. Nzanyerewe. None azana n'undi mushere wanjye namucaga inyuma bita Kiroso. Biba ngombwa ko mbakubita ndabasohora.
mugeze ku kantu ugeze ku kantu karankoma guca inyuma ibintu by'abakobwa biye iminsi guca inyuma abagabo bibona gute nange nene namufashe nene namufashe ariko ubu byagenze neza twasabanye imbabazi igikobo kiri hafi reka tugaruke kuri wa mustari tumenyereye cyane bitanyagaye ne ndumva ngo igikwe mwacanye inyuma baragufashe byaje kurangira bite no we twaje ku kwiyunga bisanzwe ngira ngo nawe urimo kubibona maze kwiyunga musaba imbabazi kuko yansanganye n'ikindi cyuki ku ruhande oye nyibutse turi yunga noneho nzovuri urebe akafuha kubi nkibaza se urafuhira iki wowe turakomeje mu buzima bwabo busanzwe ubu tugiye guhera ko benshi bazi nka Nyagahene atubwire Nyagahene ni muntu ki mu buzima bwe busanzwe akunda iki yanga iki mu buzima bwe yes murakoze cyane iyo uvuze Nyagahene ntabwo myemeye ahubwo uvuga Jacques akunda ibintu biri droiture biri ku murongo gutya kandi bitajya bigira gutya ngo zigzage yego murakoze okay none se Jacques kuki Nyagahene uryanze ugahitamo Jacques sobanurira abantu badukurikiye bamenye impamvu yabyo yego impamvu ntago ari ndende cyane nuko Nyagahene ni izina ryanyubatse kugeza amagingo aya nyunyuze muri quartier bavuga Nyagahene Nyagahene ariko uyu munsi Jacques niyo niryo zina ngezweho ariko nimba ntaguciye mu ijambo mu mugani wa Kinyarwanda baravuga ngo izina nirikujije kuki utahitamo kuba wa prefera iryo ryakubatse kuva kera aho ugahita ufatira ishyashya ry'ubu baguhaye umuhanzi nyirizina ahitamo izina akoresha naguruge Anosh was nigger ambere kitegerezo yego yakinye filme ya mbere yitwa Arnold yakabiri yitwa Schwarzenegger namazina yabi yego bivuze ngo uyu munsi ushobora kwitwa Nyagahene Jacques Nyagahene Jacques okay Nyagahene Jacques aho nyine urankosoye hagati yabo babiri hari umukobwa mwiza cyane bita Jojo nawe Jojo amakuru umeze ute mu buzima busanzwe mano isineri so ni umukobwa muki erega kubura mwiza sinabigaruka no bunge narobye nibaza kunkiraho kamera baraza kureba ukuntu mu maso meze aha genza gake harari umuntu uri inyuma ha kamera dukundana nyine nanjye banyita Jojo mu buzima busanzwe mama bishego ehe uvuze kuri icyo kintu ndikanga cyane mama bishego mu buzima busanzwe ukina bishego mu buzima busanzwe nyine bishego nkakina n'amafilme ariko nyine cyane mama bishego filme none hiyo ndimo yitwa indamuyo iraje vubisohoke filime bita indamu ubwo unkurire kwibaza indamu ni filime bwoko ki indamu ni filime uzakinamo witwa nde indamu indamu nyine nzakina nitwa nka Joana buriya ni nako nyina nitwa urumva ko bijyanye na Jojo byose kadukomeze twamamara ariko badukorera subscribe bakanda kazugera share mbadushyigikira natwe dukomeze tubakorera ibintu biryoshye cyane oh good none se ko uvuze indamu wavuze kuri mama bishego muri iyo indamu ndakekana yo harimo igishego cyaba gikomeye kuko ahantu hose ugiye ushobora kubukina ibishego barandebye hari babona mbikwiriye nshobora kuba nyina n'ubundi meze nk'ukina igishego ariko nta kirimo cyane nuko nyina ndakaraye
Ego ko baba ngurakara ndumiwe. Ubwo se muri aba bagabo nuhe ukina urakara yake? Kuri umugabo muremure. Somba wandi bose. Ku ruhande turagaruka turasanga umugabo benshi bamuzi nka Nzovu yamenyekanye cyane muri Maître Nzovu. Nzovu, amakuru yawe? Imeze. Umeze ute? Ni fresh. Manzu udakunda kugira ibisubizo byinshi cyane, uri strict. Yamagambo atuje makeya. Uvuga amagambo makeya. Abantu benshi bakubonye muri Maître Nzovu baribaje se Nzovu ni muntu ki? Niki bashaka kumenya kuri Nzovu? Kuri ubu turagira ngo utwibwire Nzovu ni muntu ki, Nzovu ni icyo akunda, ni iki yanga, ni icyo ashoboye. Uvuze neza. Nzovu ni muntu ki? Nzovu ni umuntu ufite umugore n'abana bane. Ngiye namenyekanye muri filime bitaharanira kubaho nkurikiraho zirazi cya. Niyo filime nubaha cyane y'umugabo bita Sheri Habyarimana. Niyo filime nakinanye n'abastari bagezwe ubu, yatwubakiye amazina. Harimo izina bita Nyagahene, harimo Basamusure, Banyirankende, Bakanyombya, Banyirambogo. Niyo filime yatugize abastari kugeza ubu ngubu. Nyuma yaho nahise nkina filime bita Zirara Zicya, muribuka filime nakinye, banshyira mu mufuka bakana muri Nyabarongo, narakunze umukobwa bita Nyirantama. Nyuma yaho nakinye filime bita Ikigoma, na Nihorihoze, filime nyinshi cyane. Ariko nongera kugaragara muri filime bita Maître Nzovu. Ariko nyuma ya Maître Nzovu ikimara guhura n'ibibazo, nahise nkina filime bita Indamu. Izo filime kugeza ubu ngubu maze gukina. Ubu uri gukina muri filime bita Indamu. None se Nzovu, mu buzima bwawe ukunda iki, wanga iki? Ngewe icyo nkunda n'icyo nanga, sibyo? Ngewe mu buzima bwanjye uko ndeba gutya, ndi mugufi, nta mbaraga ngira, sibyo? Nanga umuntu unsagarira, sibyo? Unsagariye nanjye ndakubiteho bibaye ngombwa. Muri make ibyo wakirinye muri Maître Nzovu ntago yari amakabyankuru. Ntago ari amakabyankuru, ni ukuri kw'Imana. Ngewe iyo ndushije imbaraga ubona muri Maître Nzovu, ni ngewe umuntu wakubise ikivejuru njyenyine, sibyo? Nkoresha tekinike, sibyo? Abandi barakinaniwe, barakubitwa, bagira bate. Buriya cye kubibajije uwo bita Shatani, niwe wakubwira ibipfusi yariye. Twavuye kuri tere, sibyo? Bahitamo kubita pomadi baramukanda, sibyo? Ariko ni ngiye umuntu wakubise ikivejuru njyenyine nkoresheje imbaraga zanjye. Naramuboshye ku isi, mukubita imyuko iramuboha, kuko nayo mvuye hehe? Iyo hejuru. Nkoresha ubwenge bwanjye ndamudanangira. Ni nk'uko buriya na Satani nayo Imana ishobora kukubita Satani ikayidanangira ku isi, sibyo? Nanjye ni njye wakubise ikivejuru njyenyine. Nta wundi washoboraga ikivejuru, yaravuye iyo hejuru. Nza nanjye mukurikiye, ni njye wenyine wakubise ikivejuru. Bya bintu ntibyoroshye. Reka tugaruke kuri Jacques. Jacques muramuzi cyane, benshi mwagiye mumubona mu mafilime. Ni umwe mu bakinnyi baje bwa mbere mu mafilime nyarwanda. Ese Jacques, watubwira zimwe muri filime wakinnyemo? Nzibuze ntago bwakwira bugake. Hari uravuga izano mu Rwanda? Ndavuga izano mu Rwanda benshi bakumenyemo. Nkuko Nzovu yarabivuze, na filime n'imwe Nzovu yakinnyemo usibye iyo ngiyo Maître Nzovu, niyo wenda nta participiyemo. Ariko yitwa Ikigali si Ikigoma. Nta umenya wabwirageze, nta uteki ntubu intubu ngo agaburi intubyi. Ni nyinshi cyane, nyinshi pe. Muri make abantu benshi barakuze nk'umustari. Nanjye njya nibukara agafilime nabyirutse ndeba, ubukinana n'uwo bita umugore abarwaye igituntu. Bamwita nde? Bamwita Nyirakanyana. Ese ubu Nyirakanyana ntujya umukumbura byibuze ko mwakinana? Ndamukumbura cyane, ndamukumbura bikaze ahubwo. Ndamukumbura ariko circonstance, ibihe naho dutuye n'ukuntu, umwe atuye
Burundi cyangwa se umwe atuye Bugesera undi atuye Kigali ugasanga nago masha guhura. Yego. Uvuze ibyuranyibutsa ari uko umuntu yababonaga kera noneho twaye tukiri n'abana ukabona inzira afunze musohotsemo wambaye isokoreki nk'uko wajya gukunda kuyita. Yari abintu ntibyabaga ari bya nyabyo. Oya. Ari ikintu bita suspense. Wenda badukurikiye babyumve neza tumwasubiye babimenye. Uyu nguyu dushobora kujyana mu buriri. Yego. Kagaragara ko wambaye ubusa. Ariko ntabwo ariko bemeza. Ubwo nyine unteye amatsiko bigiye gutuma nzagera kuri seti yawe mukinira. Yes. Kuko abantu benshi tubona muri gukina filme mugiye mu cyumba murakinze mukanya murasotse nkibaza ka kanya gato yababa bahaye ko kuvunira mu rufunguzo ntago mujya mwibeta mukagira ibindi mukora uramutse ubikoze filme ya tipe wabukoze amakosa atabaho amategeko ya cinematography kirazirizwa gufata umukinnyi mukinyi mugenzi wawe yego ngo mujye mu buriri okay sinzi ababi byababayeho simbizi ariko ni amakosa ariko iyo iramutse bibaye bibazwa nde bibazwa director none se kuki director ari we ubibazwa kandi atari we wabikoze urabona nka scene ya nidite scene ya nidite ni kuvuga ngo uyu nguyu ni urugero uyu ni igitsina gore yego nzovu ni umugabo bahuriye mu buriri kandi bombi bagomba kuba bambaye ubusa sibyo uko biri kose uko Imana yaremye abantu byumvikane ko ibikoresho sinjye ubivuze sinjye wabiremye bigira ikibazo ariko director agomba kuvuga ati cut bitaza gukomeza kugira ngo bitaza kuba bibi cyane kurusha ni atari twagarutse kuri mama Bishegu kuri Jojo wayizina niwe wari impaye ntago narindizi by the way ariko igishego ni ikintu gikunzwe muri iyi minsi ese weho kuba ukina ibishego ubona ari iyihe mpanuro uri guha barumuna bawe abandi bakobwa nyine bakubona uri gukina izo filime aya nago ibishego mbikina ndi kwigisha barumuna banjye ahubwo na mwana ufite imyaka hasi ya 18 babere kurebaho mba nigisha abantu bakoze uravuze ngo ubwo mu bintu ukora harimo n'uburaya aya nta buraya ese nimba nigisha ukuntu wakora umuti umugabo rugoro kagenda neza cyangwa umugore bikagenda neza kububatse nyine kubashakanye abantu bari kuri TV nyabuna bariho barambwira ati dusobanurire kuntu wakora umuti nyine nitujya tuvuga intuze tujya tuzivuga mu mazina yazo nubwo nzitsimbye ariko nawe umuti ni iki ni ukuntu arrangement nakwiranje watera akabariro bas urakoze nawe urabizi gutera akabariro kwitwara kibyeyi none se ibyo ari byo byose nimba ukina ibyo bishego nuko nawe hari isomo ubifitemo ese abo bantu buri guha isomo ni irihe somo ufite mbere yabo ku buryo nawe ubaha isomo ry'uko bajya bafata abagabo babo neza ya mba mbizi ni imana cyangwa ibyo umuntu aba arakoranye kandi mbizi nyine ngomba kubigisha ibintu nzi nabwira byose kumara ubwo bivuze ngo wakuriye mu bishego ibyo umuntu aba yarakoranye no ni wowe bivuze oya sorry nyine na danje moto kandi nsanga nyine mfite experience harya niko abivuga nzovu ko hayura cyane byagenze bite shabyihore ndashonje wa mugabo twaye tuzi ko ubundi kivejuru ntikirya kandi twakumenyereye nk'ikivejuru gutusonze iyo tugeze kuri iyi si tugomba ntubundi ukuntu nanywe akamitsingi se ngapfunguje gutya pa urwara
rega hari ahantu ntago turya ntago tunywa ariko tugeze kuri isi tuba twamaze kugira mu bindi biremwa tuba tumeze nk'abandi bantu bose uko umuntu asonza ntwe tutadusonza sibyo kuko isi yanyu hari ubutaka murahinga ariko hariye ntago duhinga nta kurya nta kunywa niyo mpamvu wabonye maze kwimanukira nkakubita agapeti mitsinge gutya rero kakabwita icyo kora sha gutya abonye akantu gutya mu ntebe arakanyweye buriya twebwe ntaratura turasonze tugize ku isi nyine uvuze agapeti mitsinge mbona uyu mukobwa hano hagata kurebye nabi burakanywa oya ngirago mu bintu by'ibiyobyabwenge. Ese peti mitsingi ni ikiyobyabwenge? Dusobanurire Jacques. Ntabwo ari ikiyobyabwenge. Ni icyenzwe gishya. Kirimo akantu k'agasembuye. Mwe mumenyereye bya bindi bimeze nk'amazi ya robine. Robine do giriye. None se tukiri aho ngo peti nanjye ubwo biranyubeye. Muri make ni iki kuri wowe wita ikiyobyabwenge? Kigomba kuba cyujuje izehe karite kugira ngo kibe ikiyobyabwenge. Ya nyine nivugiraga. Sorry gato nivugiraga. Na ikiyobyabwenge cyane ni igitsina kobwa, ni umukobwa. Muri make uri ikiyobyabwenge. Oya ntabwo nishyizemo kuko mba mbyigisha. Ndabizi neza ko umukobwa ari we mubi. Icya kabiri nyikubwire umuziki. Umuziki ni ikiyobyabwenge. None se ko nzi ko bafunga abantu banywa ibiyobyabwenge, tukaba twumva umuziki tunawukunda turi benshi, ubwo ntituzafungwa tugashira? Uzarebe abanyamuziki benshi barafunzwe. Kandi barafungwa pe, bakabafungura. Ariko ibyo basiga mu bwonko bw'abantu ni ibiyobyabwenge. None se ubwo bafungira umuziki bakora babafunga kubera ibiyobyabwenge banyoye? Oya, babafungira ibiyobyabwenge banyoye nk'ibyo yaravuze mugenzi wanjye. Ariko la musique est une drogue. Kofi Olomide niko yavuze. Umuziki ni drogue. Naba ni drogue. Ibindi byose ni accessoire. Nzovu we ku kintu kijyanye n'abakobwa ko avuze ngo ni ibiyobyabwenge, wowe ubibona ute? Abakobwa si ibiyobyabwenge biterwa ahubwo nawe nimba umukobwa w'ikiyobyabwenge nawe umugabo nawe uri w'ikiyobyabwenge kuko umugabo niwe uzashaka uwo mukobwa sibyo cyangwa umukobwa nawe yagushatse ashaka kwa ikiyobyabwenge ese undi mukobwa agushatse akaba ikiyobyabwenge uyu munaniye sibyo icyo gihe ntabwo umukobwa w'ikiyobyabwenge ahubwo turebe hagati sibyo hari ibyo bita umugabo n'umugore sibyo niko bavuga ngo urabona insinga ebyiri hari urusinga runyuramo hari urusinga rugira amashanyarazi sibyo hari runyuramo umuriro n'urutanyuramo amashanyarazi iyo bihuye nimba njye ndi kumwe na Jojo nkungu sibyo reba nkungu nta mwegera nta muryamaho sibyo ubwo iki gihe ubwo hari faze na netre urabona njyewe nshobora guhita mfatwa n'amashanyarazi kwaje sibyo kuko namwe sibyo ubwo ni ukuvuga ngo kuba abaye ikiyobyabwenge biraturuka no kuri njyewe cyangwa nanjye ntabwo abakobwa ari bo ikiyobyabwenge bonyine natwe abagabo turi ibiyobyabwenge nibyo icyo gihe yaba ari cyo kuko andyamyeho ahise azana kwaje ndyamyeho se ukagira ikibazo kandi waba uri ikiyobyabwenge ute kandi njye ntacyo mfite kandi mbaye ikiyobyabwenge kuko nkuryamye nyine aho ngaho ntabwo tubyemeye na nyako genda ujye kuryama ku giti turebe ko kiba ikiyobyabwenge kuri wowe nyine kiba ikiyobyabwenge kuko muryamyeho ni faze na netre bigiye gukora amashanyarazi ngende ahita amushaka kuko umubiri wanjye ufatanye n'uwo ikiyobyabwenge ninde ni Jojo oya nanjye nshaka kuba ikiyobyabwenge neza ku cyo utaryamaho ryama kuri iyo modoka turebe oya nyagaye nibyo avuga ntabwo sibyo imodoka ntabwo ikiyobyabwenge ikiyobyabwenge kiri hagati y'umugabo cyangwa umugore umugore ntabwo ari ikiyobyabwenge wenyine natwe turi ibiyobyabwenge none se ba mugani nzovu barabivuze nanjye bituma mbyibaza nimba umuryamyeho ukagira ikibazo ubwo ikibazo
ndumva atari wowe cyo bya bwenge ahubwo wowe yakubereye cyo bya bwenge oya ni nkuko nawe aramutsandyamye wose wo niyanshaka oya nawe aramutsandyamye wo yanshaka neza dushaka abagore cyane yo badushaka oya aharo tutahuza oya oya ntago abagore tubikore turebe ka gushaka No, no, one at a head on Jay was shot. He said, then you just said, Chiba Chinin. No, and Jay, we'll be going to the shots. Ozim Hambo, never gets no goody. Umva, never Nagomugaragaza. Amashanyarazi yanyu twegoga turayagaragaza mwebwe nako twamenye anima amashanyarazi yanyu ahita afatwa vuba vuba sibyo faze na metri nako bizo bihuye sibyo okay so muransuje nawe nyare nawe ugira amashanyarazi mbishatse nayagira ariko nubwo hazana mungu uzabaze mungu nupfaza kugira aragopfoshe ndavuze uzabaze numara gupfa uzagende mu ijuru ubaze imana izakubwira ntabwo njya mpfa ku faze nk'ibyo nzovavuze none se ko tubona umwari mwiza hano hagati reka tuvugishe ukuri uyu mwari ntago oya uyu mwari ntago yagushitura nawe wa mugani ngo kikaba kinini yewe yewe arabihakanye mubaze arabihakanye ngo ntiwamutera ubushyuhe oya nabihakane namuteza abantu urabihakanye oya mbwira urabihakanye ngewe ndavuze nti nubwo byagenda gute nge ntabishize muri leta y'ubwonko bwanjye ntabwo byabamo none tugiye kubikora walayi kamerama nidahaguruka wowe usetinge gusuze kure Jacques ko utangiye kugira ubwoba ngize ubwoba ntabwo bangiye ngize nidahaguruka ne do ningofero uri kanya nyambare gutse singiye muri kunde wa gutse kameramani ya isaize mya yagi ariko ngo nzovuwe ibi ni ibi ngo nzovuwe ahita haguruka ibi ni ibi ndo se ko ari pana ele ariko umva genda gake tutiteza abantu do areba ndeba nkoreho se ele nyamara uyu mukobwa yavuze ngo akina n'ibishego ushobora kumubwira ati koraho bikarangira gushegeye aha koraho turi do re mpaguru kure bi ndeba oya cyakora ndabize gusa icyo namaje kumenya nari nzi ko ari umukafiri ariko maje kuyireba nsangira na seramuye no kuyireba byaje mu wayirebye arasiramuye twari twicara turi kwinywera akantu nyine agafanta ngo ntabwo nta kiyobyabwenge nagize gutya mbonashye ndamubwira ati mbabarira unyereke ko bambwira ko uri umukafiri nibyo ngiye ntabwo kirazira ariko yanyeretse ngara gutya mu by'ukuri waramweretse arareba cyangwa mwara nibese ku ruhande mugira ibyo mukora ahubwo n'uwo munsi abanyarwanda baramfunze baramfunze bakoze ibintu cyane abanyarwanda baragufunga bamfunze kubera ko ngiye nari ngiye gutaha amerekeje abakubise amaso asubira inyuma ndabwira ngo no tugende ugasubira inyuma ndagenda baramfunga urumva bivuze ngo iryo joro ntacyo mwakoze mubaze se ngo uyu twakoze iki nyine reka tubigire ibanga nawe ibanga ariko muri okay imbere ya kamera turamaze hano nyine turi abantu batatu iyi ni timu imwe mu bari gukina muri filime bita indamu filime zagira ku cyogajuru TV ni mugende mukore subscribe mukwandi inzogera like share comment ubundi dukomeze twiriri se tunakomeza tubaganiriza hari ibibazo abantu benshi bajya bakunda kwibaza bakibaza kuri mwebwe iki nicyo giye ngo mubasubize nagira nkubaze ese nyagahene Jacques dore yabaye abiri ngo yarangije kuba abiri nyagahene Jacques waba ufite umugore cyangwa nta mugore ngira kubera iki hari impamvu yanjye Nisem. Ayiwe. Uvuze ko nta mugore ugira none dore uyarapfuye. Simvuge ko mfite umugore. Nta
umugore vi uravuze ngabaye ari umugore wawe ntiyaba ari umuntu nge ndavuze nti oya ranse umugore mfite mureke nitaye uransebeje none se mama bishego aka jojo tubwiza no kurira bije nzovu ibi bintu urabivuga hiki okay ashobora kuba nyagaye navuze ko nta mugore agiye ariko uyu juje akaba ari umugore we niyo mpamvu juje ahisarira enda sinzi muriya reka mbikubwire iyo juje avuze ati umuntu narebye igitsina kiwe ubona ko adasiramuye kuko nta kuntu wakwereka umuntu atari umugabo wawe ariko nyagaye naramwihakanye avuze ko nta mugore agira ba nyagaye nakoze amakosa cyangwa ariko juje ashobora kuba ari indaya yiwe enda uvuze mutagiye mu mategeko sibyo hari byo bitagusezerana gusezerana sibyo ushobora kuri umugore wa nyagahenye bitari mu masezerano sibyo jojo ihangane none sezerana na nzovu umbere umugore wanjye nimba nyagahenye nakwanze nzagoza amara yawe umva wirira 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 bya bintu birakaze uravuga iki ko wagutwaye umugore jojo tujye kwisezerano ngiye nawe nyagahenye mwabanye mu buraya sibyo niyo mpamvu bavuze ko nta mugore agira ariko tujye kujya mu murenge ngewe nawe oya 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 mbese nimba ubuze umugabo nka nyagahenye muremure washatse umugabo mugufi ya nkanzovu sibyo jojo nzagutuza ku mazi ku gisenyi sibyo jojo reka nguhanagura amarira sheri ariko ubwo muzabyara iki sibyo nta kibazo abana barebare vera motere naza tuzabyara ingamiya nkawe kangoza mara jojo ibyo ari byo byose baragukomerekeje ngingamiya ingamiya nkanje ingamiya sha akazo gato kari rwatsi washatse umugabo mubi cyane ukwihakanye ingegera nkingiye jojo jojo mpabara sehene mureke mwanga sha jojo anga sehene arakwihakanye ntago nyihakanye nge ndavuze nti umugore nyirizina ntabwo mufite ariko uhari ni wowe iyo banze kubanza kubwirwa neza uhari se iryo jambo yarivuze none se kuki urimo uhari urongera kumukoraho biraza kuba urubanza sawa namuhoje amarira aryamye mu gituza cyanjye uhari ni wowe ariko rero ubanze utuze aragukomerekeje tuze ugushatse kugarura ibyari byabaye ibihe uko mbibona rero hano hagiye kuba icyo bita intambara y'isi ya gatatu ya kane ehe ni ya kane mba Hitler Adolf niwe wakoze ya kabiri yego ibazi yakwirakana mwarabyari nazanye umuntu ese ntabwo nwite ntabwo twari tugiye kuja mu rukiko vuba utwite muhungu wanjye we naze ntabwo wari ubizi uko ntwite ntacyo mabuja mbabarira aho ukabyara ngusaba imbabazi basi birangiye urijije umwana w'abandi watubwiye ko ngo nta muntu ushobora gutuma ushyuha none tumaze kumenya nuko wamuteye inda wayimuteye utashyushye basi umva kana keje kabebe dukomeje reka nsabe mpereye kuri nzovu ugire icyo ubwira abakunzi bawe ugire n'icyo ubisabira okay urakoze inshuti zanjye cyangwa abankunda haba mu Rwanda haba irwatamasimbi haba i Burundi haba i Bugande kuko metenzovu ndarebwa cyane inshuti zanjye zari zizi ko nazimye ariko metenzovu kimara guhagarikwa na cya filime bita indamu ndabwira inshuti zanjye zikora uko zishoboye zikanda inzogera zigera gute hari filime nshyashya na cya bita indamu izazinyura ku cyogajuru TV ubwo ndagira ngo abantera inkunga bose barebe icyogajuru TV bazasanga nkiri nzovu undi wa mbere metre nzovu ariko muri filime nshyashya ndamu ndakina nitwa gatsimbanye urakoze inshuti zanjye reka dukomeze tugere kuri jojo
nawe agira icyo abwira abakunzi agira n'icyo abisabira ariko ndumva ashobora kumanza kugisaba umukunzi w'umuri iruhande kuko urukundo nabonye njyewe nimba ari bya bindi bya kana ko mujisho sinzi agaki avuza agaki be urukundo ntago rusanzwe oya nawe rega iyo hari abantu baguha interview kayevuga ngo ntago uzashaka vuba kandi bize ko nwite sheri bya tubyuhorere turabivuga twataye yes kintu nabwira abakunzi banjye ni ugukora subscribe bagakanda akazogera bagakora share bakadushyigikira natwe tukakomeza kubaha ibintu byiza muri filime yacu bita indamu kabisa badushyigikire badukandire natwe tubakandire ewana ku buryo bakomeza kuryoherwa neza cyane na comment nyinshi cyane kabisa byose turabikeneye ariko hari ijambo uvuze sinasobanukirwa babakandire namwe mu bakandire ese bazabakandira subscribe like comment share mwebwe muzabakandira iki tuzabakandira nyine ku tuzabahereza ibintu bishya kandi byiza dukomeza kubaha Mbese muri make gutanga ibintu bishya kandi byiza byitwa gukanda. Kubakandira natwe bakadukandira. Bakareba nyine ibintu byiza bakishima natwe bakaduha amanota ibintu by'amashare. Ntago nyuzwe kuri icyo kintu kijyanye no gukanda. Icyo kintu kijyanye no gukanda rwose. Oya nyurwa kandi ababyumvishe barabizi cyane ko ngomba guhora mbibabwira bakadukandira ako kantu tukaziranyeho n'abafana banjye reka nigire hirya numve nimba nabo bazabakandira nabo bakabakandira ntago mbizi ubundi ibintu bagenzi banjye bavuze ndumva nta kindi kintu arenzaho cyane ariko hari akantu gato ngiye kuvuga munyarwanda unkurikiye ngewe nka Nyagahene legend Jacques gerageza ukunde iby'iwanyu shyigikira abantu bene wanyu ubateze imbere uko ibyo dukora mwe tubikorera thanks ngaho vuga gatoya kuri iyo filme indamu ugire n'icyo wakizeza abantu ko izaba irenze kandi ifite itandukaniro n'izindi waba warakinnye filime indamu ni filime nziza cyane nakunze njyewe nakunze script yayo kuko iteguye neza ifite inyigisho nziza sinavuga ngo zirenze izindi ariko magingo aya zirarenze impamvu ni nyinshi nanze nk'impamvu ebyiri dufitemo urubyiruko kandi urubyiruko nirwo Rwanda rw'ejo nabo turi kugira ngo tuzamure nkatwe nk'aba legend icya kabiri harimo abantu bakuru bafite ubwenge bafite ibyo bakora nk'aba technicians urabona nk'uyu nguyu ni umuntu mukuru na Nzovu ni umuntu mukuru tujya ngo tugerageze tuyizamure indamu izaba indamu kandi iryo jambo indamu buri wese azaryumve amenye n'igisobanuro cyaryo biciye muri uwo muyoboro wiyo seri ya filime yes ubwo muri make umuntu uzacikwa filime bita indamu azaba ahombye byinshi kuko urumva igisobanuro ntiwacyovugira hano kuri kamera ahubwo weho ubateze ko bazakireba muri ya filime yawo yego cyane nge mbateye amatsiko kuko ibyo barebye uyu munsi yangwejo ubundi hari ibindi byiza bigiye kuza noneho birenze ibyo bindi babonye mbere Okay, reka tugere no kuri Jojo na wagira icyo avuga kuri iyo filime ngo ni indamu filime agiye kugaragaramo
akina yatubwiye ko atari ibishego cyane ariko ibyo ari byo byose gashobora kuba karimo kuko ntago yabihakanye yeruye aya ntago nabihakanye neruye kandi nta nubwo nabyemeye ngogira icyo uyivugaho nyine ikintu kimbabaza cyane nuko bose asohoka asohoka nabi cyane ngo batwaye diyama ziwe akansiga mu kabari njyenyine ibyo bintu birambabaza gusa nyine iyo filime ni nziza cyane iteguye neza mbese ikintu mbashishikariza ni ukuyikurikirana a kugeza kuri z kandi nzi ko bazaryoherwa cyane okay twagiye kuri Nzovu uragira icyo nyine uvuga kuri iyo filime indamu uri gukina uvuge nuko uyibona urakoze filime bitindamu ziba ari filime nziza cyane hari utuyobora kuri kamera ni umuhanga ngiyewe kuko ni umuntu ukubwira ati kora ibi ngibi bikakundwa sibyo nudufata amashusho nawe nta kibazo sibyo kandi buriya indamu irimo inyigisho nkanjye gatsimbanye nyina ndi umuntu witwa ko ndi umukire cyangwa ugira gute urabona ahantu nakinnye diyama yanjye bayibye abakozi banjye muri kampani bakajya kuyigurisha kwa Jacques Jacques nawe agasisibiranya ibimenyetso akagira gute akayihakana akankubita akagira ate ahubwo abantu benshi mbwira barimo kunde bakakanya agace ka gatandatu kuko kaza bakabyoshye kuko nanjye ntago mbakopeje kuko hari imirwano ikomeye hagati ya Jacques na Gatsimbanye kuko nanjye kugeza ubu ngubu iyo diyama sindayibona kandi ntago nanjye ari iyanjye nena yibikijwe yari nakoraga muri kampani ushobora kuba baguhaye ka diyama ariko utarayishyura cyangwa bagize gute ko iyo diyama kugeza n'ubu ntabwo iraboneka kandi iyo diyama ahantu iri harazwi si byo niyo mpamvu rero abantu bazareba agace ka gatandatu ni imirwano gusa Jacques yankubise urushyi ni ukuri kw'Imana nanjye urwo rushyi nanjye sha rwarambabaje ku buryo nabwiye umuntu wandika filime ati nanjye mu gace ka gatandatu kuko ndashaka kuzihorera nimba nzafata Jacques n'uburebure bwiwe nkamukunjakunja nkamuhinahina yankubise urushyi ndababara nanjye ndashaka kwihimura abagabo ko numvajemo none byo kurwana ubu si ya ntambara mugiye gukora Jacques uzamushobora Jacques bazagushobora cyangwa ukunyumvira deja maze kunkopeza gatsimbanye uyu nguyu ureba nanjye do muri make uramwiteguye icyo yakora cyose uramufite mu ntoki zawe asa ubundi nimba bijemo ibyo kuzarwana umwe yihimura uwabahatere tukareba cyangwa igihe ntabwo kiragera tube twitonze byaba byiza niyo suspense nakubwiraga abadukurikiye bazategereze ukuntu bizagenda nanjye mfite amatsiko yo kuzareba mu Rwanda nimba ari Maitre Nzovu uzatsinda nimba ari Jacques uzatsinda na Jojo azaba birimo cyangwa azayinzanire kandi diyama uzi n'ibindi diyama usibye na diyama naza isi zahabu sinjye wari kuguriye nta diyama nzi ibyanyu ni hatari na gasegereti ntayo nzi na korota ntayo nzi diyama are ese ubundi tuvugishije ukuri n'irihe buye ry'agaciro uzi ngewe nzi amabuye menshi kuko ndi boss nimba diyama yanjye yari ari igitiye kwa Jacques nzi diyama nzi gasegereti nzi zahabu
bose gatsimbaye ndi bose ekorota sibyo ariko nago tujye guhangana ahubwo tubwire abature batwese ice cyagatandatu niyo mpamvu kizagisha abantu benshi ibintu by'ubwenge sibyo weho nirihe buyuzi ngewe ngenzibuye ryarindi do tabutya mu muhanda bituma umuntu mutwe kugumena guys twaye turi kumwe mwakoze cyane kudukurikira twaye turi kumwe n'abagabo ndetse n'inkumi n'inkumi no mu mama badai nago ndindi inkumi kandi gusa nyine turitegura vubaha kandi tuzanabatangariza igihe cy'igikwe turenda kwambikana impeta badai. Wow, ubu bukwenge nzabutaha namwe mwese muri kuri kamera muzabe muhari. Ciao ciao, nabibutsaga gukora subscribe kuri channel Icyogajuru TV kugira ngo mwikurikiranire iyo filme tunakomeza turyoherwa n'ibindi bicaho kandi aba bagabo turi kumwe isa zose muzongera kubakenera mwatubwira tukababagezaho. See you guys. Thanks. Urabona ngewe nshobora guhita mfatwa n'amashanyarazi kwaje sibyo kuko namwe sibyo ubwo ni ukuvuga ngo kuba abaye ikiyobyabwenge biraturuka no kuri ngewe cyangwa nanjye ntabwo abakobwa ari bo ikiyobyabwenge bonyine natwe abagabo turi ibiyobyabwenge nibyo nibyo icyo gihe yaba ari cyo kuko andyamyeho ahise azana kwaje nukuri ndyamyeho se ukagira ikibazo kandi waba uri ikiyobyabwenge ute kandi njye ntacyo mfite kandi mbaye ikiyobyabwenge kuko nkuryamye nyine aho ngaho ntabwo tubyemera nyakubahwa genda ujye kuryama ku giti turebe ko kibi kiyobyabwenge kuri wowe nyine kiba kiyobyabwenge kuko muryamyeho ni phase na netre bigiye gukora amashanyarazi ngende ahita mushaka kuko umubiri wanjye ufatanye n'uwo ikiyobyabwenge ni inde ni jojo oya nanjye nshaka kuba ikiyobyabwenge neza ku cyo cyandyamaho ryama kuri iyo modoka turebe oya nyagaye nibyo avuga ntabwo sivyo imodoka ntabwo ikiyobyabwenge ikiyobyabwenge kiri hagati y'umugabo cyangwa umugore umugore ntabwo ari we ikiyobyabwenge wenyine natwe turi ibiyobyabwenge none se ba mugani nzovu barabivuze nanjye bituma mbyibaza nimba umuryamyeho ukagira ikibazo ubwo ikibazo ndumva atari we ikiyobyabwenge ahubwo we yakubereye ikiyobyabwenge ntago ari byo oya ni nk'uko nawe aramutse andyamyeho se we ntiyanshaka oya nawe aramutse andyamyeho yanshaka neza dushaka abagore cyangwa iyo badushaka oya aba hano tudahuza oya oya ntago abagore tubikore turebe ko agushaka none ubonera he ko njyewe ushaka wowe uhise deni gisite kiba kinini none njyewe ubibonye ute ko nagushatse uzi impamvu mwebwe igitsina gore umva mwebwe ntabwo mugaragaza amashanyarazi yanyu twebwe turayagaragaza mwebwe ntabwo twamenya nyuma amashanyarazi yanyu ahita afatwa vuba vuba sibyo sibyo muransekere nawe nyagaye nawe ugira amashanyarazi mbishatse nayagira ariko nubwo wazana mungu uzabaze mungu nupfa azakubwira aragupfoshe ndavuze uzabaze numara gupfa uzagende mu ijuru ubaze imana izakubwira ntabwo njya mpfa ku faze nk'ibyo nzovavuze none se ko tubona umwari mwiza hano hagati reka tuvugishe ukuri uyu mwari ntabwo yagushitura nawe wa mugani ngo kikaba kinini ngewe arabihakanye arabihakanye ngo ntiwamutera ubushyuhe oya nabihakane namuteza abantu urabihakanye oya mbwira urabihakanye ngewe ndavuze nti nubwo byagenda gute njye ntabishyize muri leta y'ubwonko bwanjye ntabwo byabamo noneho tugiye kubikora walayi kamerama nidahaguruka wowe usetinge gusa uze kure jacques ko utangiye kugira ubwoba ngize ubwoba nta bwoba njyewe ngize nidahaguruka n'ingofero uri kanya nyambare gutya si njyewe muri kundeba gutya
cameraman ya isaize myaji ariko ariko ngo nzovu we ngo nzovu we ayiti hagu se ko ari pano ariko umva genda gaki tutiteza abantu do areba ndeba nkore hose ele nyamara uyu mukobwa yavuze ngakina nibishaye gushobora kumubwira ati koraho bikarangira gushejyo aha koraho turi do re mpaguruke urebe re oya cyakora ndabize gusa icyo namaje kumenya nenzi ko ari umukafiri ariko maje kwireba ntangira na seramuye no kwireba byaje mu wayirebye eh arasiramuye twatwicara ari turi kwinywera akantu nyina agafanta ngo nabo nakiye byo bwenge nagize gutya mbonashye ndambwira ati mbabarira unyereke ko bambwira ko uri umukafiri nibyo ngiye nabo kirazira ayitanyereke ariko ahenyeretse ngaragurya mu byukuri waramweretse arareba cyangwa mwara nibese ku ruhande mugira ibyo mukora ahubwo n'uwo munsi abanyarwanda baramfunze bakoze ibintu cyane abanyarwanda baragufunga bamfunze kubera ko ngiye nari ngiye gutaha amerekeje abakubisa amaso asubira inyuma ndabwira ngo no tugende uyasubira inyuma ndagenda baramfunga urumva bivuze ngo iryo joro ntacyo mwakoze mubaze se nguyu twakoze iki nyine neka tubigira ibanga nawe ibanga ariko muri okay imbe ya kamera turamaze hano nyine turi abantu batatu iyi ni timu imwe mu bari gukina muri filime bita Indamu filime zagicira ku cyogajuru TV nimugende mukore subscribe mukwandi inzogera like share comment ubundi dukomeze twiriri se tunakomeza tubaganiriza hari ibibazo abantu benshi bajya bakunda kwibaza bakibaza kuri mwebwe iki nicyo giye ngo mubasubize nagira nkubaze ese Nyagahene Jacques dore yabaye abiri ngo yarangije kuba abiri Nyagahene Jacques waba ufite umugore cyangwa nta mugore ngira kubera iki hari impamvu ya Nsemfu. Ayiwe. Uvuze ko nta mugore ugira none dore uyarapfuye. Simvuge ko mfite umugore. Nta mugore. Uravuze ngabaye ari umugore wawe ntiyaba ari umuntu. Ndavuze nti. Oya ramse. Umugore mfite. Mureke nitaye. Uransebeje. None se mama bishego Jojo. Tubwiye no kurira bije nzovu ibi bintu urabivuga hiki okay ashobora kuba Nyagahene navuze ko nta mugore agira ariko uyu Jojo akaba ari umugore we niyo mpamvu Jojo ayisarira enda sinzi buriya reka mbikubwire iyo Jojo avuze ati umuntu narebye igitsina kiwe ubona ko adasiramuye kuko nta kuntu wakwereka umuntu atari umugabo wawe ariko Nyagahene aramwihakanye avuze ko nta mugore agira Nyagahene akoze amakosa cyangwa ariko Jojo ashobora kuba ari indaya yiwe enda uvuze mutagire mu mategeko sibyo hari byo bitagusezerana gusezerana sibyo ushobora kuri umugore wa Nyagahene bitari mu masezerano sibyo Jojo ihangane none sezerana na nzovu umbere umugore wanjye nimba Nyagahene nakwanze nzagoza amara yawe umva wirira bya bintu birakaze uravuga iki ko wagutwaye umugore Jojo tujya kwisezerano ngiye nawe Nyagahene mwabanye mu buraya sibyo niyo mpamvu uvuze ko nta mugore agira ariko tujye kujya mu murenge ngiye nawe oya oya ese nimba ubuze umugabo nka Nyagahene muremure washatse umugabo mugufi ya nkanzovu sibyo Jojo nzagutuza ku mazi ku gisenyi sibyo Jojo reka nguhanagura mara ya sheri ariko ngo muzabyara iki sibyo nta kibazo abana barebare vera matere yaza tuzabyara ingamiya nkawe reka ngoza mara Jojo ibyo ari byo byose baragukomerekeje ngo ingamiya ingamiya nkanje ingamiya sha akazo gato kari bwatsi washatse umugabo mubi cyane ukwihakanye ingegera nkingiye Jojo Jojo mpabara ni se ne mureke mwanga sha Jojo anga se arakwihakanye ntago nyihakanye ntago nyihakanye mbere ndavuze nti umugore nyirizina ntabwo mufite ariko
uhari ni wowe iyo banze kubanza kubwira uhari cyangwa jambo arivuze none se kugira uhari urongera kumukora biraza kuba urubanza sawa namuhoje amarira aryamye mu gituza cyanjye uhari ninde uhari ni wowe ariko rero ubanze utuze aragukomerekeje tuze ugushatse kugarura ibyari byabaye ibi uko mbibona rero hano hagiye kuba icyo bita intambara y'isi ya gatatu ya kane ehe ni ya kane ni ya kane mba de itre Adolphe ni wakoze ya kabiri yego ibazi yakuyakana marabyaye nazanye umuntu ugiye kumenya ese ntabwo nkwite ntabwo twaye tugiye kujya mu rukiko vuba birangiye urijije umwana w'abandi watubwiye ko ngo nta muntu ushobora gutuma ushyuha none tumaze kumenya nuko wamuteye inda wayimuteye utashyushye basi umva kana keje kabebe dukomeje reka nsabe mpereye kuri nzovu ugire icyo ubwira abakunzi bawe ugire n'icyo ubisabira okay urakoze inshuti zanjye cyangwa abankunda haba mu Rwanda haba irwota amasimbi haba ku Burundi haba i Bugande kuko metenzo vundarebwa cyane inshuti zanjye zazi ziko nazimye ariko metenzo bikimara ko guhagarikwa na cye filime bita indamu ndabwira inshuti zanjye zikora ko zishoboye zikanda inzogera zigera gute hari filime nshyashya na cye bita indamu izazinyura ku Cyogajuru TV ubwo ndagira ngo abantera inkunga bose barebe Icyogajuru TV bazansanga nkiri nzovu undi wa mbere Maître Nzovu ariko muri filime nshyashya indamu ndakina nitwa Gatsimbanye urakoze inshuti zanjye reka dukomeze tugere kuri Jojo nawe agira icyo abwira abakunzi agira n'icyo abisabira ariko ndumva ashobora kumanza kugisaba umukunzi w'umuri iruhande kuko urukundo nabonye njyewe nimba ari bya bindi bya kana ko mu jisho sinze agaki avuze agaki be urukundo ntago rusanzwe oya nawe rega iyo hari abantu baguha interview ukavuga ngo ntago uzashaka vuba kandi ubize ko ntwite cheri bya tubyuhorere turabivuga twataye yes kintu nabwira abakunzi banjye ni ugukora subscribe bagakanda akazogera bagakora share bakadushyigikira natwe tugakomeza kubaha ibintu byiza muri filime yacu bita indamu kabisa badushyigikire badukandire natwe tubakandire ewana ku buryo akomeza kuryoherwa neza cyane na comment nyinshi cyane kabisa byose turabikeneye ariko hari ijambo uvuze sinasobanukirwa babakandire namwe mu bakandire ese bazabakandira subscribe like comment share mwebwe muzabakandira iki tuzabakandira nyine ku tuzabahereza ibintu bishya kandi byiza dukomeza kubaha Mbese muri make gutanga ibintu bishya kandi byiza byitwa gukanda. Kubakandira natwe bakadukandira. Bakareba nyine ibintu byiza bakishima natwe bakaduha amanota ibintu by'amashare. Ntago nyuzwe kuri icyo kintu kijyanye no gukanda. Icyo kintu kijyanye no gukanda rwose. Oya nyurwa kandi ababyumvishe barabizi cyane ko ngomba guhora mbibabwira bakadukandira ako kantu tukaziranyeho n'abafana banjye reka nigire hirya numve nimba nabo bazabakandira nabo bakabakandira ntago mbizi ubundi ibintu bagenzi banjye bavuze ndumva nta kindi kintu narenzaho cyane ariko hari akantu gato ngiye kuvugaho munyarwanda unkurikiye njyewe nka Nyagahene Legend Jacques
gerageza ukunde iby'iwanyu shigikira abantu bene wanyu ubateze imbere uko byo dukora umwe tubikorera thanks ngaho vuga gato ya kuri yo filme Indamu ugire nico wakizeza abantu ko izaba irenze kandi ifite itandukaniro n'izindi waba warakenye filme Indamu ni filme nziza cyane nakunze njyewe nakunze script yayo kuko iteguye neza ifite inyigisho nziza sinavuga ngo zirenze izindi ariko magingwaye zirarenze impamvu ni nyinshi nanze impamvu ebyiri dufitemo urubyiruko kandi urubyiruko nigo Rwanda rw'ejo nabo turi kugira ngo tuzamure nkatwe nk'aba legend icya kabiri arimo abantu bakuru bafite ubwenge bafite ibyo bakora nk'aba technicians urabona nk'uyu nguyu ni umuntu mukuru na Nzovu ni umuntu mukuru tujya ngo tugerageze tuyizamure Indamu izaba Indamu kandi iryo jambo Indamu buri wese azaryumve amenye n'igisobanuro cyaryo biciye muri yo muri uwo muyoboro w'iyo seri ya filime ubwo muri make umuntu uzacikwa filime bita Indamu azaba ahombye byinshi kuko urumva igisobanuro ntiwacyovugira hano kuri kamera ahubwo weho ubateze ko bazakireba muri ya filime yawo yego cyane njye mbateye amatsiko kuko ibyo barebye uyu munsi yangwejo ubundi hari ibindi byiza bigiye kuza noneho birenze ibyo bindi babonye mbere okay reka tugere no kuri Jojo na wagira icyo avuga kuri iyo filime ngo ni Indamu filime agiye kugaragaramo akina yatubwiye ko atari ibishegu cyane ariko ibyo ari byo byose gashobora kuba karimo kuko ntabwo yabihakanye yeruye aya ntabwo nabihakanye neruye kandi nta nubwo nabyemeye ngo ugire icyo uyivugaho nyine ikintu kimbabaza cyane ni uko boss asohoka nabi cyane ngo batwaye diyama ziwe akansiga mu kabari njyenyine ibyo bintu birambabaza gusa nyine iyo filime ni nziza cyane iteguye neza mbese ikintu mbashishikarize ni ukuyikurikirana a kugeza kuri z kandi nzi ko bazaryoherwa cyane okay twagiye kuri Nzovu uragira icyo nyine uvuga kuri iyo filime Indamu uri gukina uvuge nuko uyibona urakoze filime bita Indamu izo bari filime nziza cyane hari utuyobora kuri kamera ni umuhanga ngiyewe kuko ni umuntu ukubwa uti kora ibi ngibi bikakundwa sibyo nudufata amashusho nawe nta kibazo sibyo kandi buriya Indamu irimo inyigisho nkanjye gatsimbanye nyina ndi umuntu witwa ko ndi umukire cyangwa ugira gute urabona nakinye diyama yanjye bayibye abakozi banjye muri kampani bakajya kuyigurisha kwa Jacques Jacques nawe agasisibiranya ibimenyetso akagira gute akayihakana akankubita akagira ate ahubwo abantu benshi mbwira barimo kunde bakakanya agace ka gatandatu kuko kazaba kabyoshye kuko nanjye ntabwo mbakopeje kuko hari imirwano ikomeye hagati ya Jacques na Gatsimbanye kuko nanjye kugeza ubu ngubu iyo diyama sindayibona kandi ntabwo nanjye ari iyanjye nari nayibikijwe yari nakoraga muri kampani ushobora kuba baguhaye ka diyama ariko utarayishyura cyangwa bagize gute ko iyo diyama kugeza n'ubu ntabwo iraboneka kandi iyo diyama
ahantu iri harazwi sibyo niyo mpamvu rero abantu bazere bagace ka gatandatu ni imirwano gusa Jacques yankubise urushyi n'ukuri kw'Imana nange urwo rushyi nange sha rwarambabaje ku buryo nabwiye umuntu wandika filime ati nange mu gace ka gatandatu ko ndashaka kuzihorera nimba nzafata Jacques n'uburebure bwiwe nkamukunja kunja nkamuhina hina yankubise urushyi ndababara nange ndashaka kwihimura abagabo ko ndumvajemo none byo kurwana ubu si ya ntambara mugiye gukora Jacques uzamushobora Jacques bazagushobora cyangwa ukumvira deja maze kunkopeza gatsimba nyuye ngurebe nange do muri make uramwiteguye icyo yakora cyose uramufite mu ntoki zawe asubundi nimba bijemo ibyo kuzarwana umwe yihimura wabahatere tukareba cyangwa igihe ntago kiragera tube twitonze yaba byiza niyo suspense nakubwiraga abadukurikiye bazategereze ukuntu bizagenda nanjye mfite amatsiko yo kuzareba uwo mu Rwanda nimba ari metere nzovu zatsinda nimba ari Jacques uzatsinda na Jojo azaba birimo cyangwa azayinzanire kandi diama uzi n'ibindi diama usibye na diama naza isi zahabu singiye wayikuguriye nta diama nzi ibyanyu ni hatari na gasegereti ntayo nzi na korota ntayo nzi diama are ese no ubundi tuvugishije ukuri nirihebuye ry'agaciro ze ngiye nzamawe menshi kuko ndi boss nimba diama yangi yararigitiye kwa Jacques nzi diama nzi gasegerete nzi zahabo boss gatsimbaye ndi boss ekorota sibyo ariko nago tujye guhangana ahubwo tubwire abatureba twese ice cya gatandatu niyo mpamvu kizagisha abantu benshi ibintu by'ubwenge sibyo weho nirihe buyuzi ngewe ngenzibuye ryarindi do tabutya mu muhanda bituma umutwe kukabumena guys twari turi kumwe mwakoze cyane kudukurikira twari turi kumwe n'abagabo ndetse n'inkumi no mu mama badai nago ndindi nkumi kandi gusa nyine turitegura mubaha kandi tuzanabatangariza igihe cy'igikwe turenda kwambika ni meta badai wow ubu bukwenge nzabutaha namwe mwese muri kuri kamera muzabe muhari ciao ciao nabibutsaga gukora subscribe kuri channel Icyogajuru TV kugira ngo mwikurikiranire iyo filme tunakomeza turyoherwa n'ibindi bicaho kandi aba bagabo turi kumwe isaha zose muzongera kubakenera mwatubwira tukababagezaho see you guys thanks.